Mwaramutse papa ki. Fresh se? Salama rafiki. Ampaye nka data, ntasigaye waragaze muri ba bakire bo kunywa icyayi mu gitondo. Ibi Ninjye babyita wasigaye ifoto. inyuma ndagaswe. Dore ni amazi mugezi ndi kwinywera, iba ari ifoto ndi gukora Nywa ibyanjye. amazi muri iki gitondo byagenze gute papa ki? Ni ifoto, iki kintu cyaribaye. Buriya ko ni agafoto. Kuko ushobora gutereta n'umwana wa minisitiri yazingura uwo mu bakire ngo uzenda kunywa icyayi. Akasha nese ubundi abazi kuri uwa minisitiri koko, cyangwa n'ubundi abazagaranye nyuma akakuvumbura? Wakwigondera icyayi mu Ariko gitondo. shaka ka mu gitondo kaba kameze neza. Kabisa rwose pe. Nawe uri nk'umusasi ahubwo se nawe ngo usomyeho. Oya, nta kibazo. Si icyayi, amazi se njye narohamye nanywa amazi muri iki gitondo, buriya nabaye kimwe kareka ntabwo byavamo. Undi umpamagarira Imana, umva nari ndimo ndotsa uducapati, reka tudashirira, umpamagare mu kanya. Ibyo umbwira se birihutirwa? Mwangiye ndi mu kazi, ntari ndahita nguhamagara. Capati reba ziranshirira nyine, reba nyine ibyo unkoreye warese uratuma ntinywera amazi. Cyavana we. Ninde unywera iki? Si wavuga ko ari amazi uri kunywa se mwa? Amazi ahindutse icyayi. Mbese nyine Yesu Si ntiyaturiye amazi imigati. uri kunywa se, si ubwe mu nzara Ibyo amazi muvuga usigaye butumwa ngaha. yambwiye ngo mare iminota 20 ndi kunywa amazi arahinduka icyayi, none undebere cyane. Nyine tegereza arahinduka icyayi, ariko njye nari nzi ko ari amazi uri kunywa, si wambwiye ko ari amazi se? Iminota yari yampaye yageze, nari kugaruka cyabaye icyayi, none undebere Nicyo n'amazi. ni icyayi nyine, komeza unywe. Uru rusambo gusa mva imbere.